bwishe u Rwanda bukica abanyarwanda amateka aya yose arenze 30 gusa, imyaka 30 gusa, rukajya rutugarukaho rukongera abasigaye rukongera rukabica. Twarabihanangirije kuva kera, turaza kubihanangiriza n'ubu ngubu. Ku bijyanye na Kongo, Perezida Kagame yagarutse ku Teso kubona hari ibihugu bifite FDL bakabivuga buhoro bongorera, kuko ubundi ntibashaka no kubivuga, kuko nibyo bashaka ko ari byo byabaho, ku izo nterahamwe zakongera zikagaruka mu Rwanda zikica abantu. Cyangwa ntibanavuge ko nubwo bavuga ngo mujya mubibona ibyo bandika M23 AFC ko bashyigikiwe n'u Rwanda, bagera ku nterahamwe ntibavuge ko bishyigikiwe na leta ya Kongo, bakavuga ko ari abantu bari aho gusa bafite ukuri, bari aho bashakisha barwanira. Ntibashobora kuvuga, nta hamwe uzabona ko bavuga ko interahamwe zishyigikiwe na leta ya Kongo. Ariko biroroshye kuvuga ngo u Rwanda rushyigikiye AFC na M23. Ibyo se bibwira ko ari uko ababivuga batabizi, batazi ibyo bavuga. Bazi ibyo bavuga, niko babihisemo, nuko u Rwanda bagomba kurushyira mu kibazo ndetse bakaruhana uko babishaka. Ku bijyanye n'ibihano bimwe mu bihugu byafatiye u Rwanda, umukuru w'igihugu yavuze ko bidakwiye gutera abanyarwanda ubwoba, kuko iyo bafatanyije nta rugamba rwabananira, rwaba urw'iterambere n'urw'umuriro. Yavuze ko nta kibi cyagera ku Rwanda kiruta icyarubayeho, ateguza abaturage kwisirika umukanda. Bimwe mu Giswahili bita kufunga mkanda. Kufunga mkanda mnajua? Unafunga mkanda no kwitegura, niyo kwitegura inzara kugira ngo ipatare wambaye itagwa hasi kubera ko washonje. Unafunga mkanda. Urabyumva? Twebwe abanyarwanda twitegure kufunga mkanda. Sinzi ko ubushake ari bwo bwabura rwose, ntibikatubemo. So ibingibi bari aho bavuze induru hirya, baratugera batya sanctions, we do this, baracya twapfuye kubera sanctions. Ikiganiro Perezida Kagame yagiranye n'abaturage kibaye nyuma y'amezi 7 arahiriye kuyobora u Rwanda manda ya 2024-2029. Mu bikorwa byo kwiyamamaza yasezeranyije abaturage ko azongera guhura nabo, ari nabyo yakoze ahereye mu mujyi wa Kigali, ahari n'abahagarariye abaturage mu turere dutandukanye tugize igihugu. Adam Kwizera, Radio Rwanda. Nyuma yo kuganiriza abaturage bahagarariye abandi baturutse mu bice bitandukanye, umukuru w'igihugu Paul Kagame yahaye urubuga abaturage maze bamugezaho ibyifuzo n'ibitekerezo ku ngingo zinyuranye. Uretse kumugaragariza ko mukunda, abakuze bahaye urubyiruko impanuro zo gukomera ku gihugu cyabo no kugisigasira. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, ubu bumwe nta kindi twabugurana, ni nayo mpamvu twiteguye gukomeza kubuharanira no kuburwanira no kubwitangira, kandi tukaba twiteguye gufatanya namwe mu kurwanya bariya bose bashaka kutugarura muri ayo mateka y'amakimbirane no gucamo kabiri abanyarwanda. Abacu barakaraba bagacya, abana baragaburirwa ku mashuri, nta mushonje. Abanyarwanda munyemerere twumve ko izi mfashanyo abo bafatanyabikorwa dushimira ko twafatanije igihe cyose, ariko igihe kirageze ko kubikoresha mu nyungu za politike, bakabitwara nk'intwaro ya politike mu kugira baducemo ibice, badusenye. Ibyo rwose abanyarwanda tudashobora kubyakira na rimwe. Rubyiruko bana bacu, iki gihugu ni cyacu, twakivukiyemo, niyo gakondo Imana yaduhaye. Ne tutagisigasira ngo twumvire uw'Imana yaduhaye ngo atuyobore, Imana izatubaza izo nshingano. Urubyiruko by'umwihariko rwagaragarije umukuru w'igihugu ko narwo rumuri inyuma ku rugamba rwo kurinda ubusugire bw'igihugu ndetse no gukomeza inzira y'iterambere cyagezeho. Ubuse bazasebya u Rwanda duhari?
bazavuga nabi u Rwanda, twicare turebe ibirimo kunyuraho tubyemere duhari. Ntabwo tuzabyemera. Iyi ntambara tugiye kwirwana, tugiye gufunga umukandara, turwane kandi tugushyigikira. Ndashaka kubwira urubyiruko rugenzi banyu ruri hano ko bisabira akantu. This is our home. Nimwe mbeshe muri hano. Ku bandi bari hanze y'igihugu cyacu biraborohera cyane kuvuga uko bashaka no gukora ibyo bashaka. Ariko kuri twebwe it is our right and it is our responsibility to defend our country. Muri iki kiganiro Perezida wa Repubulika Paul Kagame yagaragaje ko amateka u Rwanda rwanyuzemo rwayakuyemo amasomo yo kwigira ku buryo nta kibi cyarubaho kiruta icyo rwanyuzemo mu 1994. Nta kibi gishobora kutubaho ubu kiruta icyatubayeho